Ndi gushya. Uyu dini kwa dini, dini kwa dini, dini kwa dini, ngene nkurogana nababwiye ngo nzabahera. Waturumbutse hariya hejuru. Ubwangu utamutwika. Musabye umunanire kuko yarampemukiye cyane rwose, ntabwo yashikanye ibyo namubwiye. Ndabasabye umunanire. Murahira nyamuzinda. Yego. Mwese mwakwemeye kuyayishyura ngo yanangaye ngo yatwaye. Urayazana. Nizere ko mumeze neza mwe mudukurikirana muri mu bice bigiye bitandukanye, aho muri hose hagiye hatandukanye. Turabemera cyane, kandi namwe mutameze neza mbifuriza kumererwa neza cyane. Murabizi gahunda yanjye ni yayindi, ni ubucece mu gace. Hari abari bankumbuye batamperukaga mba ndi muri ya mihanda yanjye cyangwa ndi kuguruka muri byinshi bigiye bitandukanye. Kandi nanone mbwira nti abantu mutameze neza mwese mwihangane. Aha rero sindi butinde, ndi kwa Mukasa, ku gicumbi cyo kwa Mukasa. Natumwe n'umuntu wo hanze ambwira ngo ngerera kwa Mukasa. Byinshi muraza kubisobanukirwa, byinshi muraza kubimenya uko bimeze. Ntabwo naherukaga aha ngaha, ariko nanjye ndaza kumwaka n'umuti. Kameramani, ndebesheza kamera hariya sha. Dogita. Bimeze bite sha? Bimeze bite wakanawe? Ni amahoro. Abantu mukajye mumpereza ibyo bipfuse wa musore we rwose. Ibyo ngibyo ujya umenya ko ndi umusaza nabivuyemo byo guterana ibipfuse, uranyumva neza? Ko mwampaye karibu mwahise tukaganira ko nta kibazo. Ariko kiro, Ubu buri gihe ni ukujya uza uri kuza untunga mikoro gusa, ntabwo ibi bintu nakubwiye ko rwose mba nabishaka, sibyo? Niba ukeneye kunsura, ubundi se umeze gute? Meze neza cyane, kandi ndagushimira ko wabanje kumpa karibu, wanyemereye kwinjira ahangaha. Murabona nahise ninjira ahakorera. Jewe natumwe n'umuntu wo hanze ambwira ngo mugerere kwa Mukasa, kandi ngo iyi randevu niwe wari wayimuhaye, kugira ngo nanjye ngere ahangaha nze kumukurikiranira ibye. Ka gakobwa batwaye amafaranga ngo gafite umusore bakundanaga, kari hanze kanyoherereje amafoto kuri telefone. Yego. Umukobwa niwe wantumye rero, ambwira ati Mukasa hari ibyo agiye kumfasha. Telefone iri ku muriro hariya muri salo, ndebe mwayo mafoto y'ako kantu nyereke niba ariko ngiye gufasha. Iyo turayibona iracometse hariya ku muriro. Mumeze neza ariko? Meze neza, Imana y'u Rwanda iraturinze, turi amahoro. Murimo murafasha abantu abarwayi neza, muri kubavura neza? Turimo turafasha abarwayi, turi kubavura neza, nta kibazo. Imyuka mibi mfite shayitwanikira, ndi kubavura abo bateje amahembe, ibyo byose ndabikura nkabikuraho wakana we. Kwanze gushyiramo abantu bari bari hano kuko ndabanje kwinjira nsaba uburenganzira Mukasa kugira ngo tuganire, kubera ko wari wabwigemereye uriya mukobwa kuri bumufashe, nawe yagusabye ko hazajyaho kamera, uravuga ati nzamufasha ariho kamera. Hari abantu benshi bicaye inyuma bategereje, niyo mpamvu ntari butinde kugira ngo ukore ibyo ukora, wenda tubireba cyane nawe abyibonere, ariko nawe ndaza kumwihamagarira kugira ngo ngire ibyo mubaza cyangwa nawe ngire ibyo asobanura, turebe ibyo ari byo. Yewe muga, ko bariya abantu bangana kuri ubafasha gute ko nabonye ari benshi? Urabafasha bakarara batashye cyangwa ubafasha ni rendezvous wabahaye? Mba nabahaye rendezvous, kandi buri muntu uko mba naragiye mwandika mu gitabo, tubafasha dukurikije uko twagiye twakira umuntu. Ariko buriya sogokuru afite imbaraga, afite ubushobozi, imbaraga yampaye zikorera hano n'izikorera kure. Mfite n'ubushobozi, burya umuntu iyo yageze ku gicumbi iwanjye, buriya asuhuza sogokuru, iyo amaze kuvugana na jyajya ahava yabonye umugisha, kandi burya aba yanakize, kuko wahuye n'ababyeyi ntacyo yabura, aba afite umugisha wa kana we. Ese ukorera ahantu hagiye hatandukanye? Nagira ngo tubwire muri ubu ngubu turi muri Kigali, ahantu hagiye hatandukanye, ibice ukoreramo byose ubitubwire. Nagusuye Kibungo, ngusura za ku nyanja hariya ku nyanja ku Kivu, ngusura za Nyamasheke, ahantu hose uhakorera gute uri umwe wenyine? Ntago ndi umwe njyenyine, ntago ndi umwe njyenyine. Njyewe nakubwira ngo ndi benshi, kubera yuko iyo ndi kumwe na Jajja, ndi kumwe na sogokuru, ahantu hose mfite ubushobozi bwo kuhakorera kubera imbaraga za basogokuru n'abasogokuruza wa kana. Uranyumva sha? Ubu se bibaye ngombwa ko haba havutse nk'ikibazo Nyamasheke, cyangwa aho ku Kivu havutse nk'ikibazo cy'abantu cy'umuntu ugomba gufasha bikomeye, wabyitwaramo gute kandi uri ahangaha? Yewe, mpita mfata rino hembe ryanjye karondozi, nkavugana na ba sogokuru na ba sogokuruza, nkaryohereza, nkarituma. Aho nditumye hose riraguruka, rigenda nk'umurabyo, kandi ibyo ndibwiye icyo ndibwiye nicyo rikora. Uranyumva neza? Nta mikino. Ndakumva cyane. Ndebera iyo foto nimba ariyo, mbone kuba nanavugisha n'uyu mukobwa, abone ko nanamutuma ikintu ahageze, tumenye ibyo ari byo. Okay. Ko ndeba bikomeje, ariko bafite ubwoba. Njyewe mfite ubwoba se shahu? Wari wa ntacyo urabona. Yayaya, ndaje nkwereke, mukoreho ryake. Si uyu nguyu ya? Niwe rwose. Ya. Okay. Reka uranyemerera muvugishe kugira ngo abone ko nanahageze. Ngira amahirwe nsanga ari online. Karondozi. Yesu. Amazi ko ari kubira se? Njyewe nta mikino. Amazi ko ari kubira. Ariya mazi ni sogokuru buriya. Ndabona yagiye Sogokuru kumurongora. arahagurutse, buriya ni Jajja. Jajja kwa Jajja, Jajja kwa Jajja, Jajja kwa Jajja. Abantu bo hanze se ko nabo mbona? Arabia, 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 jini kwa jini, amahembe ahegurwa ayandi, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa iyindi, abazimu baterekerwa abandi. Jajja kwa Jajja. Ko biri kubira se? Jajja. Cameraman, ndebera. Uranyumva Jajja, sogokuru, uranyumva? Ibintu ko biri kubira se neze kugira ngo bibire kuriya no kubera iki? Abantu bo hanze rero, kugira ngo Nimushyireho njyewe mushike kara. Njye ndi umuhannyi, ntabwo nkunda abantu bahemukira abandi. Nabwiye ngo ndi umuhannyi, abantu bahemukira abandi, abantu bashaka kurya amafaranga batayakoreye, cyangwa nk'abo bantu baba bari gutuburira abantu ngo bari kubavura nta bushobozi bafite, cyangwa nk'abanyiyitirira, bagenda banyiyitirira ngo ni mukasa. Abo bantu narababwiye ngo narabaze, njye ndi umuhannyi, ntago nzaborohera rwose. Kandi mboneraho no kubwira abo bantu bavuga ngo umuntu akwiyitirira ngo ni mukasa, utamubonye, mutavuganye kuri videwo, cyangwa se utarebye neza niba ari mukasa muvugana n'ijwi ryanjye, muba murizi muvuga Abantu bo gute? hanze rero. Abantu bo hanze ndabona kumufatisha bari kugenda, nimba basinziriye. Uyu mukobwa, Yesu we, toka satani. Rabia, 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 Rabia. Mukunde butangiye kudukanga twe. Amahembe ahigurwa ayandi, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa iyindi, abazimu baterekerwa abandi. Utangiye kudukanga. Uranyumva sogokuru? Hamagara ako kana gafate telefone ukame, njyewe uwo muntu wamuhemukiye muzane none ahangaha mba nkuroga. Njye nta mikino ngira wakana, narababwiye ngo ndi umuhamyi, ntabwo nzababorohera, mba nkuroga. Jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini, rabia, rabia. Umuriro ko watse kano gakono, nkaba ndeba kari kwaka. Ubu si ibigini? Ntabwo ni sogokuru, ni sogokuru, ni ababyeyi, ni ababyeyi wakana, ni ababyeyi, ni ba Bariya ni sogokuru. ababyeyi baba ari bo bawucana se? Ni ababyeyi baba bawucana. Kandi nyine aya mazi ni ay'inyanja, aya rero niyo nkoresha mwana wanjye. Jajya kwa Jajya, rabia, Usutsemo rabia. amazi ukaba utazima? Ntago zima, niyo mwanavoma kuri robine n'ubundi nkakoresha ya robine gutya, asa nk'umuri kariya kuri robine yanjye. Muzane amazi muri iyi basi nkwereke, mwuzuzemo amazi, nimufungure hariya mbuzurize. Ibi ni imbaraga mfite za sogokuru na sogokuruza n'ababyeyi bampaye zo kwatsa umuriro mu nyanja, zo kumara igihe mu nyanja igihe mbishakiye. Izi ni imbaraga nawe na basogokuru. Naho kumbaza ngo nkorera hehe, mfite igicumbi Gisenyi, mfite igicumbi Kibungo, nkagira igicumbi hano i Kigali Nyamirambo hano turi, mfite igicumbi i Cyangugu, i Kamembe no ku Mubumbe. Aho bita za Mushaka, Uganda, ndetse n'aho bita Sumbuwanga, Tanzania. Na Sumbawanga ujya gukorera? Na Sumbuwanga niho igicumbi cyanjye gikuru niho kiri, kuko niho naherewe imbaraga n'ubushobozi wa kana we. Jajya kwa jajya, jini kwa jini, rabia rabia, jajya kwa jajya, amahembe ahiga urwandi, icumu rishinga urwindi, inkota ikurwa iyindi, mwana wanjye. Data we, njye numva nifite ubwoba. Aha, abantu bo hanze rero kubafatisha nabo ni danger, ama network ndabona. Amahirwe uciyemo. Allo? Mwiriwe neza. Mwiriwe. Ko nashyizeho mwambwira. Nahageze kwa Mukasa. Nageze kwa Mukasa, mvugane neza. Yego, mwumva nta Mukasa, kibazo. dore nguyu. Tuvugane, mvuge ko hari icyo yamufasha. Akira, dore nguyu umuvugisha. Meze Ye, bite n'uwo sha? nguwo. N'uwo. Muramuga? Muraho neza. Ni amahoro. Tugirire. Ni amahoro. Harya wowe ngo nicyo kibazo ufite wakana? Ikibazo mfite, nagenda Wowe batwaye amafaranga. diaspora, undi navuye ngo hanze. Ngo inzu, ngo wubakiye umusore inzu, ngo wakurya amafaranga, ngo noneho ngo Yego. ngo urangije ngo witabaje ngo abaganga, bigenda gute? Abaganga abandi ni benshi, ariko rero hari umumenyeshamakuru naciye ko umuganga yitwa Kiroso, niwe naciye ko ambwira ko hari umuganga Kiroso se yitwa ni umuganga Mukasa cyangwa ni yobimfasha. umunyamakuru? Halo? Yego, ndakumva. Ngo Muga. waciye kuri Ngo nde? waciye kuri nde? Naciye ku mumenyeshamakuru, umuganga ambwira ko hari umuganga yobifasha. Umumenyeshamakuru bamwita Kiroso, nakuye nimero yiwe kuri Sawasawa Show. Ambwira ngo hari umuganga ashoboye cyane, ngo yitwa Mukasa. Ndamutuma, ndamuha amafaranga ngo agende arabe ko yongaruriza ibyanjye byagiye. Ibyawe se byagiye? Nahageze rero, vugana na Mukasa, ubwo ibindi abikore tureba nkuko yakwemereye ko uwo muntu, uwo muganga akurira mu mafaranga amushika, abikore tureba natwe nkuko yabikwemereye, ibindi bimwibwire, dore arimo arakumva. Mwaba mukoze cyane, muga. Yego, ndakumva sha. Mfashiriza inzu yanjye. Ni umusore nahaye amafaranga ngo agende kungurira inzu, ngo tuzabana, birangira ashaka ahandi. Ushatse abandi? Yego, naho Ni ntabwo wowe nzi si uyu gahunda musore yiwe. wampaye, wambaye ijaketi y'umukara irimo n'ibara ry'umweru? N'uyu, muga. Ni Umurundi. Ngaruriza amafaranga yanjye. Se uri mu Burundi, uri Ndayabona hehe? ntabizi. Ko numva uvuga Ikirundi, uri mu kihe gihugu? Njyewe ntabwo ndi mu Burundi. Ndi hanze, ariko naravuye, naheruka hanze, ariko navuyeyo, ndi mu Burundi. Ubu uri mu Burundi? Niho nkishika, ariko najye hirya y'ejo niho nashitse. Yewe. None ngo muganga yakwemerera ko agushikira umuntu ngo wakurira amafaranga, wiyitaga umuvuzi gakondo, nimba mwabivuganye rero, akaba wambwiye ngo ninjye kugushyiraho kamera ngo mbikwereke, ngo n'abandi babibone, twamuhane mureba, ubwo ibindi bikurikira ni ibya muganga. Njyewe icyo nagira ngo nkwereke. Uyo muganga, muga. Ni ndakumva sha. Yambwiye ko yitwa Maraho. Ngo yitwa Maraho, uwo nguwo wakuriye amafaranga se? Narategereje ko yangaruriza, narabuze. Ngaho ndungikira videwo ye none aha ngaha, cyangwa ifoto ye, uwo Maraho, cyangwa nomero woherejeho amafaranga, yinyoherereze nomero wamwohererejeho amafaranga, mpite mukurura Maraho none aha ngaha muzane. Njye nta mikino ngira, narababwiye ngo ndi umuhanyi aho bazaba bari hose, waba uri mu Rwanda, waba uri hanze, waba uri Tanzania, Amerika, Canada, mu birwa bya Komoro, nzagukurura nkuzane, upfa kuba wahimukiye abantu gusa. Ngenda umuhanyi, nta mikino ngira mw'abana mwe. Narababwiye ngo sinjya ngira imikino, amahembe ahiga urwanda, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa iyindi. Sinkunda abantu bahemukira abandi. Jajya kwa jajya, rabia rabia. Wayohereje? Nayohereje. Nakohereje mugaraba kuri WhatsApp. Ese ko ndeba umeze nk'umuntu uri mu modoka? Nze muzane murahire nyamuzinda mba nkuroga jya kwa jya kwa jya. Amahembe Imodoka yigurwa nyine ndi ayandi. kubona umuntu nyine. Reka nze abikore ndeba. Wagiye kuri kamera tuka umushinga ugura indi nkota ikurwa iyindi gini kwa gini gini kwa gini gini kwa gini gini kwa gini. Amahembe yigurwa ayandi. Oh, mukoze cyane. Ngo agiye kubigukorera ure. Yes. Ngo agiye kubigukorera ureba, dore. Irebere. Namushimira rwose. Dore ngibyi. Gahore. Ngasi duhira amahangaha twebwe. Ndaje mbazane mbarahire nyamuzinda nkore muzane mu nyanja yanjye muzane ngari. Ese ayo mafaranga Yesu. Nshaka uwo mupfumu bita Maraho none ahangaha ndamushaka ngo aze. Nakumaraho. Jya kwa jya kwa jya nguwano jya nguwano jya nguwano jya nguwano jya nguwano. Ndakuzana wowe Maraho, ndakuzana wowe Maraho. Ndakuzana mba nkuroga, ndakuzana mba nkuroga, ndakuzana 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 ndakuzana. Ye, ndabona ibintu bikomeye, reka mbanze. Kambe nkubye. Ibindi turabimubaza. Ndaje ngukure ntuzane none ahangaha Maraho Maraho Maraho. Maraho ngwino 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 nguyu nguyu namuzanye. Jya kwa jya jya kwa jya kwa jya. Yesu we. Muga. Nguyu nguyu nguyu. Dini kwa dini dini kwa dini. Dini kwa dini. Uzanye nguyu. Nkurogana nabwiye muzabana. Waturumbutse hariya hejuru. Muga ngo utamutwika. Utamutwika. Ko nari ngiye aho nkorera ahanini. Kamera batwirukanka inkuru itarayiva. Reka ibintu birimo kunduma mu gatuza no mu nda no mu mubiri wose birimo kundya n'ibiki. Hano ruri kwa Mukasa shawe ku gicumbi kwa Mukasa. Ni ibiki ubwo muri gukora? Nakuzanye ndagufite ubu ngubu. Narababwiye ngo nzabahana mbarimbure kwirirwa mwiba abantu mubabeshya ngo muri kubavura Maraho. nta bushobozi. Ibiki birimo kundya. Ngomba ninjye uri kugutwika. Ibiki mu nda hose ni mubiri wose n'ibiki birimo kunshitagura. Zana amafaranga y'uriya mwana wariye ejo bundi uri kumuvura aho uvuga ngo ugiye kumugarurira umukunzi. Yaza. Maraho. Niwe Maraho. Ndayafite yego. Ngo niwe muganga Maraho. Yego. Zana ayo mafaranga. Ndaya. Ese yaranayafite koko? Babaza uwo mwana ngo yamutwaye yambwiye ngo yamutwaye ngo amadolari ngo ibihumbi bingahe by'amadolari mubaze ayo yatanze. Uzimye. Zimye uwo muriro udatwika umwobo. Ndakurahira nyamuzinda. Utamutwika. Ntabwo ndi umuhamyi ntabwo nzi. Nongeye muhamagare. Ko ngenda umuhamyi nta n'icyumba mfite. Cameraman. Niko. Apfira. Ubundi andi mafaranga ari hehe ko ayo mafaranga ari make? Ndari kuri konti ariko ndayakurura. Hamagara uwo mwana amuhe nomero tumushyireho amafaranga yiwe. Cyangwa amuyazane yashyire kuri telefone yanjye ngewe ndayamwohereza kuko yambwiye yuko uzashyira kuri telefone yanjye ntabwo yafata amafaranga y'aborozi. Abaganga nabo bajye dore ngo n'uyu nguyu ngo n'uyu. Tegereza. Ari kuri konti. N'uyu nyine pe. Ari kuri konti. Ndaje murahira nyamuzinda ndamufite mwana wanjye ndamufite. Ngaho saba muganga icyo ushaka rero kugira ngo none ngo dukore iki? Muganga gusabye umunanire kuko yarampemukiye cyane rwose ntabwo yashikanye ibyo namubwiye ndabasabye umunanire. Murahira nyamuzinda. Yego. Mwese mwakwemeye kuyayishyura ngo yanangaye ngo yatwaye. Urayazana urayakurura. Urayazana urayakurura. Yakurure rero uyazana. Wamubonye wamubonye. Umva. Namubonye ntuye rwose. Yiyita ngo ni Mara. Ngo ni wowe ngo Maraho. Muga digendera hafi. Murahira nyamuzinda. Ngwaramuha. Ngaho yazana rero. Ukosa naye ndahangaha. Aho nta amafaranga yanjye yabakoze ni ukuri yabakoze cyane rwose. Nayarondeye. Ukureho Muga. Buretse tumiretse nyine. Dore ibyawe rero wabibonye dore ngibi. Amafaranga yawe yarafite agiye kuyatanga ngo ande ngo yashyira muganga kuri konti ngo wayakoreza ibindi gihe nagutumikiye. Murakoze cyane. Nzabashimira kiro nzagushimira rwose nzogushimira Imana ikumpezagize cyane rwose. Nka data. Murakoze murakoze. Soko kumuranyumva? Wa mwana namuzanye wa ubiyitirira wa wundi ugenda uvuga ngo. Ari gufasha abantu, wa wundi wariye wa mwana amafaranga Ivona, wa wundi uri hanze, umwe babyeyi nyine naberetse ifoto ye. Wa muntu wihaye imbaraga twamuzanye, ari hano ku Gicumbi. Hari amafaranga ashubije, ayandi ngo ayafite kuri konti. Babyeyi rero, dukore iki babyeyi? Murahire Nyamuzinda cyangwa se asubize ayo mafaranga Uri kuvugira? Nongere mwohoshye asubire iyo yavuye. Bino bira ni imbaraga za ba sogokurusha. Ngo nguki sogoko? Sogokuru ari kuvugira muri iri hembe riri kwaka. Yego, jyajya, ndakumva jyajya. Kamerama, turara dushikagurika ibintu ahangaha. Jyajya kwa jyajya, Arabiya, Arabiya, Arabiya. Uranyumva sogoko? Babyeyi, ubwo ngubwo nyine ayo mafaranga ubwo agiye kuyasubiza, nongere musubizeyo. Namushitse muzana mu kirere. Karondozi niwe wamuzanye, ihembe ryanjye Karondozi niryo ryamugejeje ahangaha. Ubwo rero babyeyi, agiye gufata ayo mafaranga ayashyire kuri telefone, mpite musubizeyo yaturutse babyeyi. Yesu, mugagendeye genda, ndabona igiye kugenda inkuru itarangiye, ariko amafaranga kuva babashubije ngiye kwigendera. Akanyenyeri sha, usubize ayo mafaranga. Ngiye kwigendera ndetse reka mvuge. Ubu se iyo umuntu avuga muga aravuga ngo basi ngo muvugishe gatoya, mbese ni kuba mugabo? Yego. Haya, ngo ubwo ni muganga nde? Marayo. Maraho? Maraho. None se wowe ugeze ubundi wogeze ahangaha? Je ntabwo mbizi, nari ngiye aho nkorera. Wowe ujya gukorera? None sinzi. Ubonye wisanze hano ubifashe ute? Sinzi rero ahantu ndi. Sinzi ahantu ndi. Oya, reka nyakurure. Natwe dufite ubwoba have rwose. Reka nyakurure. None se wowe wumvise ugeze ahangaha, ugiye kumva wumva ugeze aha? Ntabwo nzi, nari ngiye aho nkorera, none sinzi uko ngeze aha, nari ngiye aho nkorera. Ishyura amafaranga y'abandi. Kamerama, tugiye kwigendera. None se muga, njyewe ko ngiye kwigendera, nanjye ndumva nifite ubwoba. Ubundi ufasha abantu mu buryo bumeze gute? Abari he n'abameze gute? Uyu nguyu ngo ni Umurundi, ngo yabaga hanze ariko yagarutse mu Burundi. Avuze ko uyu yamuriye amafaranga kubera umusore wari waramuriye amafaranga. Bari kumugurira inzu. Dusobanurire, ukora ute wowe? Imipaka yawe igarukira? Kameramani, toka satani. Kameramani, tubwire. Imipaka yanjye igarukira hehe? Ngiye ngarukira ku isi hose, gusa ufite abazimu mwana wanjye. Yewe, mfite abazimu. Iki kigabo gifite abarozi. Egerayo shawe. Buretse uyu mugabo, urabona ihembe ryanjye ararijimije. Afite imbaraga nawe, afite imbaraga nawe. Urabona ko ihembe ryanjye arishimije, mba nkuroga mwana wanjye, sinakubwiye ngo? Yewe, ndashyiraho nimero zawe, uzakina azakuvugisha. Reba amazi nkorera. Kamerama, kamerama. Uraho amafaranga. Kameramani, twagiye. Totoka satani.